Urubanza rwa Madamu Ngurinzira Florida n'ababirigi rugeze he? Turi ku munsi wa kabiri, ni kuwa kane tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2018. Uru rubanza rugeze mu rukiko rw'ubujurire rwa Buruseli mu Bubiligi. Igihugu cy'Ububiligi hamwe n'abasirikari batatu bakuru b'ababiligi, abakoloneli babiri Luc Marchal na Joseph Doez, hamwe na nyakwigendera kapitene Luc Lomer, bararegwa urupfu rw'abantu ngo bagera ku 2,000 baguye mu kigo cy'ishuri ry'imyuga Eto yo ku Kicukiro i Kigali mu Rwanda ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 1994. Ngurinzira Boniface wigeze kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda akaba nawe yarahaguye, bikaba bisobanura impamvu umudamu we Florida ari mu batanze ikirego. Uyu munsi kuwa kane tariki ya 8 z'ukwa gatatu umwaka wa 2018 ikondera libre ryanyarukiyeyo mu mujyi wa Brussels mu Bubiligi, Place Poulard, mu cyumba nimero 020 cy'ingoro y'ubutabera. Ngera mu cyumba cy'iburanisha nasanze cyuzuye uretse ko ari gito. Abari benshi n'abazungu. Madamu Florida yarahari n'abunganizi n'abandi bamuherekeje bicaye ku ruhande rumwe, ku rundi ruhande hari abasirikare baregwa ndetse n'abunganizi babo n'abaherekeje. Abandi n'abari baje gukurikira uko byagenze mu Rwagasabo muri kiriya gihe cyicura burindi. Mpagera umwunganizi wa Colonel Luc Marchal na Joseph Doez, Maître Gilles Van der Beek niwe warutahiwe kugaragaza ubwere bwabo yunganira. Ubwo hari hamaze kuvuga uwunganira leta y'Ububiligi, dore ko uruhande rw'abarega bunganira Madamu Ngurinzira na bagenzi be bari barahawe umwanya ku ya 2 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka wa 2018. Ku ikubitiro uburanira abasirikare b'Ababiligi yavuze ko nubwo byabaye mu Rwanda bibabaje, ibyabaye ku iyo tariki bikaba bibabaje kurushaho, atari ko nyirabayazana arahandi, hatari kuri Luc Marchal, hatari kuri Joseph Doez, hatari yewe no kuri nyakwigendera Luc Lomer. Avoka Luc Marchal na Joseph Doez niwe warangije iburanisha rya none. Urubanza ruzakomeza kuwa kane w'igitaha ku ya 15 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2018. Icyo nababwira ariko nuko bike mu byo numvise none uru rubanza abanyarwanda n'abandi bose bifuza kumenya urwuho abicanyi b'ingeri zose banyuzemo bari bakwiye rwose kurukurikira. Aha nanjye nkaba nashima kandi nshimira Madamu Florida kuba nibura ukuri gugiye kuzamenyekana. None se koko iyo mvise ko nazanga butwumvaga ngo zirarinda amahoro cyarakubise benshi bikina mu Bugande. None se iyo Darere wari umukuru w'ingabo za Loni abwira Kagame wari yoboye imirwano ya FPR Inkotanyi atuzi uburemere bw'icyemezo ufashe cyo kwirukana ingabo za Loni kandi ubona abo bantu bugarijwe, Kagame ngo agasubiza ngo abo nabo bazabarirwe mu bitambo by'intsinzi. None se uyu Luc Marchal n'ingabo ze ngo intwaro bari basigaranye ngo ntizirenze 30% yizaye zikeneye ngo babashe kuba bagira umuntu batabara, uretse ko ngo batari banabyemerewe. None se waruzi ko Luc Marchal ngo ataragifite itegeko ku basirikare bose, urugero ngo ni nk'aba bandi 10 bagiye muri parike y'Akagera. None se Luc Marchal na bagenzi be kuri ya tariki mbi ntibari bakigengwa na General Darere na Loni? Ubwo ahubwo harabibaze impamvu atari Loni iregwa. Mubari muri urwo rubanza na Bwana Ndagijimana Yohani Maria Vianney yarahari. Namusabye ko yatwunganira aratangira twibutsa amavu n'amavuko y'uru rubanza. Tubibutsa ariko ko urubanza ruzongera gusubukurwa kuwa kane w'igitaha tariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2018. Abifuza kujyayo n'ukujyayo bizinduye kuko uru rubanza ni ingenzi ku munyarwanda wese n'undi wese ushaka kumva uko byagenze muri kiriya gihe muri 1994. Muribuka ko Perezida Habyarimana nabo bari kumwe mu ndege bamaze gupfa, imvigi imaze kuraswa. Mu Rwanda hahise hatangira ubwicanyi, habanzirizwa abari abayobozi bazwi ariko batari bashyigikiye icyo bita icyo gihe ingoma ya MRND, cyangwa abo bakeka ko badashyigikiye Habyarimana nibo bishwe ba mbere. Singarutse kubabishe ariko biragaragara ko aribo babanje gupfa, haba Kigali, Kicukiro, Kimihurura n'ahandi. Aho niho hambere habanje kwicwa abantu bakomeye, sivuze Madame Premier Ministre Uwiringiyimana wiciwe hariya i Kigali mu mujyi n'abandi. Ariko navuga ko ahantu hambere abanyarwanda bishwe ari benshi na iko ku Kicukiro hariya muri École Technique officielle Eto, aho bitaga kuri Eto
niho hambere muri iriya jenoside hapfiriye abantu benshi, kuko icyo gihe nyuma y'iminsi ine nyakubahwa perezida wa repubulika bamaze kumwivugana n'aba bari hamwe, hari abanyarwanda benshi cyane cyane bo mu bwoko bw'abatutsi bahungiye muri Eto ku Kicukiro, ariko harimo n'abahutu benshi abakekaga bose ko bashobora kwicwa, bakavuga rero ko bari barenze 2,200. noneho Nations Unies minuwari yohereza abasirikari kubarinda, ndakeka ko na gendarmerie yari birimo, ariko yari itarahageza abantu benshi bahagije bashobora kurinda umubare nk'uwo w'Abanyarwanda, kandi bashakishwaga kuko interahamwe zari zuzuye ku ruhande zitegereje zirekereje zibona izo mpunzi. Interahamwe zivuga ziti nimusohoke tubice cyangwa se abazungu babarinze ntibahave tubarimbure. Igihe cyose hari abasirikari ba minuware bari bagizwe ahanini n'abasirikari b'Ababiligi, bari bagize nyine umugongo niko nabyita wa minuwari. Nta cyabaye, nta bantu bahiciye, uretse nk'abasohokaga bafite akantu bashaka kujya kureba bakazimira interahamwe zikabafata zikabica. Hahindutse ikirego kugira ngo bicwe, nuko ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa kane 1994 abasirikari babarindaga barahavuye. Muti bahava bavanywe n'iki, kuko barayibonaga ko hari abantu bashobora kwitwa bahigwa, bahavanywe n'iki. Nanone twasubira inyuma y'iminsi 3 ku itariki ya 7 umunsi abasirikare bari barinze Agata Uwiringiyimana biciwe mu kigo cya gisirikare cy'i Kanombe nako cy'i Kigali. Hari i Kigali ku kigo hari abasirikare 10 cyangwa bavuga ko baba na 11 bahiciwe n'abasirikare b'ibimuga bari baracitse ku icumu mu ntambara. Niko byavuzwe, sinari impara, ariko niko byavuzwe n'abasirikare ngiye barabimbwiye, bambwira ko byagenze kubera umujinya n'akababaro bari bafite. Niko babisobanuye bavuga bati bari Ababiligi ashobora kuba aribo bishe perezida Habyarimana, cyane cyane ko ku itariki ya 6 iyo kipe yabari bayobowe na Lieutenant Rotin bari bagiye muri Parc National y'Akagera, ntawe batumyeyo, na Colonel Marshal wayoboraga abo basirikari atabizi, bavuga ngo bayoboye ekipe y'abasirikare ba FPR bagiye gusura Parc National. Rero bikaba byaratangaje bamwe bavuga bati gusura parike uwo munsi perezida yapfuyeho cyangwa guca apfa, ibyo bintu birasobanutse. Ibyo ari byo rero nuko abasirikare benshi n'abanyarwanda bandi baketse ko Ububiligi bushobora kuba bufitemo uruhare mu iraswa ry'indege. Ubwo rero abambere babonye hafi barabafashe barica, n'abo basirikari barindaga Agata Uwiringiyimana. Icyo gihe rero byazanye kubyita umwuka mubi kwaba ari ukubigabanyiriza agaciro, byazanye ikintu kimeze nk'intambara hagati ya FARC, abasirikari b'u Rwanda ba kera, n'Ububiligi. Nubwo abasirikari b'Ababiligi batafashe imbunda ngo barwane n'abafare, ariko muri politike zarahindutse. Ababiligi bahita bavuga ko abasirikari babo bari muri minuwari bagomba guhita bacyurwa bagasubira mu Bubiligi, ko badashoboye gukora umurimo wabajyanye mu gihe bicwa, mu gihe baraswa. Icyo cyemezo rero cyafashwe n'Ububiligi, guverinoma y'Ububiligi, ntabwo ari abasirikari bari mu Rwanda babifashe mu cyemezo, kuko bo bakoreraga minuwari, bo bari abakozi ba UN ba Loni muri icyo gihe bari mu Rwanda bashinzwe umutekano w'umujyi wa Kigali n'ahandi. Icyo ngicyo ni kimwe mu byateye n'impaka, ndabigarukaho mu kanya. Ubwo rero bimaze gucyura abo basirikari, igihe bunako bwitegura kubacyura, bamwe muri bo bakavuga bati ntabwo twapfa kugenda gutya kuko twaje tuzanywe na Loni. Nka Colonel Marshal byaragaragaye mu nyandiko yagiranye na General Bareri n'abasirikari bakuru bo muri Etat Major yo mu Bubiligi, yaravuga ati ntabwo dushobora kugenda dusize
abantu bicwa igihe ibintu bikomeye kandi dukorera UN, ntabwo ari Ububiligi bushobora kudutegeka, nubwo dukomoka mu Bubiligi badutegeka kuva mu gihugu ngo dutererane abantu barimo bicwa. Nuko byagenze. Ubwo rero byaje kugenda bite kugira ngo tugere kuri uru rubanza, tutiriwe tuvuga byinshi. Muribuka ko uwo munsi ku itariki ya 11 ukwa kane Kicukiro hapfiriye abantu barenga 2,000, aho abasirikari nyine b'Ababiligi bahaviriye bitwa ko bagiye gufasha abandi bari ku kibuga hamwe n'Abafaransa. Ni operation bitaga Silverback yari yaje gutura abanyamahanga b'abazungu cyane cyane kugira ngo bave muri iyo ntambara. Abari rero ku Kicukiro bahavuye bajya ku aeroport, bagiye muri Silverback. Aho naho hari mu byateye ikibazo. Noneho rero urubanza rwaje kuza rute? Urubanza rwatangiye nyuma y'ikirego cya Madamu Boniface Ngurinzira. Iki kirego ni cyo mu 2004 niba nibuka neza. Jenoside yari imaze imyaka 10, kuko ndibuka ko icyo gihe byavuzwe, bavuga bati hashize imyaka 10 tumaze kumenya ibyabereye ku Kicukiro, reka noneho tubaze ubucamanza n'amategeko cyabaye ku bantu bacu. Uwa mbere nyine watanze ikibazo akaba ari Madamu Florida Mukeshimana, Madamu Ngurinzira muribuka ko yabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga kuva kwa 1992 kugera mu kwa 5/1993. Ubwo rero nawe rero ari mu bari bahungiye ku Kicukiro, nawe yiciwe hamwe n'abandi, nubwo nkeka ko yari yasohotse ashaka guhunga, ariko ari mu biciwe ku Kicukiro. Urubanza rero ikirego cya Madamu Ngurinzira kikaba cyaratanzwe mu kwa 4 2004. Akavuga ko arega Ububiligi n'abasirikare b'Ababiligi, avuga ko aribo batanze amategeko yo kugira ngo aba basirikare babo bave ku Kicukiro, ko nubwo bashobora kuba barakoreraga minuare, ariko Ububiligi nibwo bwatanze itegeko ryo kubakura aho bari bashinzwe kurinda ubuzima bw'Abanyarwanda bari bumerewe nabi. Hashize imyaka 3 undi munyarwandakazi nawe warokokeye ku Kicukiro kimwe na Madamu Ngurinzira, umudamu witwa Maria Agnes Umwari, nawe arareka yunga mu kirego cya Madamu Ngurinzira. Ntabwo nabashije kumenya niba hari abandi bareze nabo simbizi, ariko abonzi bareze nabo ngabo bafata abavoka babo barabarengera, batangira ikibazo nyine cyatangira umwaka ushize nyuma y'ikirego cya Madamu Umwari, no kuvuga mu kwa 12 twashize imyaka 3 muri 2010. Urukiko rw'i Buruseli niho rwatanze icyemezo cyarwo cya mbere. Hari ibibazo bibiri. Abavugiraga leta y'Ububiligi baravugaga bati ikirego cyatanzwe cyararenze, cyo bita prescription mu mategeko, badashaka nyine ku rubanza rwaba, kuko baravugaga bati igihe cyarenze kugira ngo urege kandi barabimenye ibyabaye ntabwo ugishoboye kurega. Abandi nabo bakavuga bati nubwo byaba byarabaye ariko ntabwo twahise tubimenya, kuko bamwe muri twe twamenye ko bapfuye hashize imyaka, tumenya noneho nuko bapfuye n'icyabishe hashize igihe. Nanone nuko ko prescription itashobora kuba kandi bataramenya uko ababo bishwe. Muri 2010 rero niho urubanza rwavuze ko icyo cyo kwitwaza prescription kitemewe. Ni ukuvuga ko kuri iyo ngingo abaregaga barasinze. Bakavuga bati Ububiligi ibyo tuvuga bwarabikoze, icyemezo cyafashwe n'Ububiligi ntabwo ari minuari yagifashe. Aho ngaho naho baratsinze, kuko umucamanza yavuze ati
icyemezo cyafashwe na guverinoma y'Ububiligi ntabwo ari minuwari kuko abo basirikare ntibari bakiri aba minuwari mu gihe leta yabo yavuze ko bagomba gutaha. Icyo cyemezo kimaze gufatwa, urwo rubanza rumaze gucibwa muri 2010 ntabwo byarangiriye aho kuko abarengeraga leta y'Ububiligi n'abo basirikare baregwa barajuriye. Ubujurire bwabo rero nibwo bwatangiye kwigwa ku itariki ya 2 y'uku kwezi kwa gatatu muri 2018, ruva hashize imyaka 8 byigwa. Ejo kubera ko urwo rubanza rutarangiye mu cyumweru gishize, ejo rwarakomeje. Nanone baregwa ko batereranye abantu bari mu byago bashobora kwitwa. Abo ngabo nabo baregwa bavuga bati tugarutse kuri bya bindi by'uko igihe cyo kurega cyari cyararenze, bakagerageza kubyerekana bahereye kuri za dokima zasohotse mbere y'ibirego, bakavuga cyane cyane byerekeye ya komisiyo parlementaire, komisiyo y'ishinga amategeko, inteko nshinga amategeko y'Ububiligi, kuko bakavuga bati mu gihe habaye iyo komisiyo ivugamwo uko ubwicanyi bwagenze ndetse ikanabwamagana, ntabwo twumva ukuntu abantu bari mu Bubiligi muri icyo gihe batamenye ko icyo cyago cyabaye n'uko byagenze, ngo bamenye na responsabilité ya bamwe n'abandi. Ikintu nashaka kuvuga inyuma y'ayo mateka y'urubanza, ngewe ruriya rukiko ntabwo rwantangaje nk'umuntu uhagarariye umuryango Ibuka Bose. Kuba n'urubanza rutaratangira, ngerageza nibaza impamvu urukiko, impamvu nako ari Kicukiro n'ahandi ahantu hose hari harinzwe n'abasirikare b'Ababiligi, muribuka nk'Indera. Izi Ndera nivyo nakundaga kubona cyane kuko hari harimo abantu b'inshuti zanjye nari nzi, imiryango igaragara kuri za video yasabaga imbabazi Ababiligi, babwira bati rwose mugiye kugenda mudusanga bati turicwa mu kanya, kandi abasirikare b'Ababiligi bakenga nabo barishwe koko Nterahamwe zarinambiriye. Hari harimo abantu b'inshuti zanjye, kugira video yabo bituma umuntu adasinzira ukavuga uti koko bari abazungu bitwa ngo bari baje gufasha abanyarwanda, basiga abantu inyuma bakabasigira inshyitsi zikabarya. Ngewe rero kuba ruriya rubanza nkubwije ukuri rwarabaye byaranshimishije kuko ni ibintu bishobora gufasha abanyarwanda kumenya ukuri k'ukuntu yishwe n'impamvu abo twita ngo bari baje kudufasha, ahubwo wenda bagambaniye abanyarwanda. Cyane cyane igihugu cy'Ububiligi kiriya cyemezo cyo gucyura abasirikari bacyo ngo nuko hari abishwe, nsanga ni icyemezo kibi kitahesheje agaciro iki gihugu cy'Ububiligi. Abasirikari ni abantu bize kurwana, bashobora gupfa, icyo kiba cyarabazindiye. Kuvuga rero ngo nibatahe igihe u Rwanda rurimo rugurumana abantu bicwa, ubibona imirambo icyo gihe yari yatangiye kubiri mu mujyi hose. Nsanga ngewe bari abantu bareze baragiriye abanyarwanda neza. Rero twagira ngo nyine bagiriye abanyarwanda neza, ko wenda bashobora kubikora mu buryo bwa politike, na leta y'u Rwanda y'ubu ikaba yabyitwaza kandi yarabigizemo uruhare. Naho ubundi kuba barareze responsabilité y'amahanga tukaba twayanya ni byiza. Icyantangaje ahubwo kandi kikampaza ni ukubona bariya biciye Indera ufitiye na gihamya bo batarareze, kandi nabo bari barinzwe n'abasirikare b'Ababiligi. Hakaba hari na video yerekana ukuntu bapfuye, ukuntu binginze abasirikare bati nyaboneka niba munagiye ni mukijyana ahandi kuko hano barahatwikira. Barabihorera, ahubwo umwe mu basirikare afata ingofero ya Loni arayibaga ajugunya hasi. Ni ikintu gikomeye cyane mu mateka ya Loni,
kera nkiri muto najyaga numva indirimbo muri za 60 na kangahe bavuga bati ntimukizere Loni bati byaciye Bukavu se Loni idahari. Icyo gihe ni mu Rwanda bavuga bati murizera Loni nta kizatumarira ahubwo mugomba kwirwanaho mugakora ibyo mugomba gukora kuko Loni ntacyo izatumarira. Ni gucyo bicikira Bukavu Loni yari ihari. Iwacu niko zagenze rero. Ntabwo tugomba kwibagiza ibyo Loni yakoze mu Rwanda. Ntabwo ari abanyarwanda gusa bafite responsabilité n'ubwo ariko twatemana cyangwa twarasanaga, ariko n'amahanga afite uruhare rukomeye cyane mu byo tubayeho. Tugarutse noneho ku rubanza rw'ejo kuko ubu abatwumva bakeneye kumenya uko ejo byagenze, kuko ejo kwari ukwiregura nyine kwa leta y'Ububiligi no kwiregura kuri abo basirikare bavugwa ko batereranye abantu bakabaha icyuho cyo kugira ngo bicwe. Byagenze bite ejo leta y'Ububiligi yiregura ndetse n'uwo mwunganizi w'abo basirikare biregura? Ejo havuzwe byinshi bigaragaza ko minuwari ko Colonel Marshal nabo bari hamwe bari bakiri abakozi ba minuwari, kuko bavuga bati nubwo batubwiye ngo dutahe kandi bigatuma koko bava ku Kicukiro, mu by'ukuri dukurikije amategeko twari tukiri abakozi ba Loni. Aho naho hari ikintu cy'ukuri kuko abarize nubwo bavoka babo bazi ko kurega Loni ari imfabusa, wenda nacyo cyatumye barega Ububiligi bavuga bati mu kurega Ububiligi bwo buzahindukira mu buryo buti ntabwo ari twe twafashe icyemezo ni Loni aba ariyo murega. Biragaragara ko bari abantu kuko bari bagikorera intwari, kuko amategeko Ababiligi bahaga Colonel Marshal ibyo zavuzwe mu rukiko cyane. Avoka aravuga ati icyo Ububiligi bwasabaga umusirikari wabwo Colonel Marshal wayoboraga aba basirikari b'i Kigali byose yarabanzaga akabibwira General Dallaire wayoboraga minuwari. Ati yiba yari yarahindutse Umubiligi gusa utakikorana na minuwari ntabwo yari kuba yumva ari ngombwa kubanza gusaba uruhushya General Dallaire. Ati kandi nyamara nubwo Ababiligi bahavuye itegeko ryo ko habakura ryahavuye ryatanzwe yemewe burundu ari uko General Dallaire avuze ati okay, yego guverinoma irashaka ko mutaha nubwo mutari aba minuwari ariko mushobora kuhava noneho tukaza kureba uko byagenda, cyane ko gendarmerie bavuze General Rusatira kandi n'inshi ariko nari nyibagiwe bamuvuze nka kabiri ejo bavuga bati Rusatira yemereye abo basirikare ba Nations Unies ko nibagenda yohereza abajandarme bakaza gucunga abo bantu ba nyine interahamwe zashaka kwica, kandi bakavuga bati koko byarabaye kuko baranahatuvanye batujyana Nyanza, hari Nyanza noneho abajandarme ariko bati ntacyo batumariye kuko ahubwo basa naho aribo badutegeje izo nterahamwe. Aho ngaho avoka w'Umubiligi ntacyo ahavugaho kuko ibyo byari byarangiye abasirikare arengera abo bari bahavuye icyo gihe. Ariko harimo n'ikibazo nyine cya gendarmerie murabyumva. Umubiligi akavuga ati ni ukuvuga ko kuba twaravuye ku Kicukiro n'ahandi hose twarindaga abari bahunze b'Abanyarwanda, twahavuye tugiye ku kibuga, cyane ko General Dallaire yaravugaga ati ikibuga cy'indege mu gihe turi gucyura abanyamahanga bari mu Rwanda, mu gihe ibintu bishobora gukomera tukaba twese tukumva ko ari ngombwa kuva mu gihugu, dukeneye ingufu no kugira ngo ikibuga cy'indege kirindwe. Waba yakirinda yaba Umubiligi yaba Umufaransa yaba cyane ko icyo gihe FPR yari yatanze amasaha 48 kugira ngo abaje gucyura bene wabo b'abazungu baye bavuye mu Rwanda. Ntabwo rero aribo bavuga ngo dufashe icyemezo cyo kuhaguma
iminsi 3 iminsi 4 abasirikare b'u Rwanda bo guverinoma ngo yari yavuze iti muze igihe mushakiye mubashe gucyura mu bacyura na FPR yari yabahaye amasaha 248 ibyo byaravuzwe mu rukiko kandi babisomaga ku mpapuro nyine byakoreweho urumva ko ababiligi na minuware ntabwo bari bonyine mu gufata ibyemezo kuko harimo na leta y'u Rwanda hakabamo na FPR izo ni bisanzwe bizwi ariko tugarutse gato kuri icyo cya mbere cy'uko Luc Marechal nawe nyine uregwa hamwe na leta y'Ububiligi hariya uvuze yuko icyo gihe Luc Marechal ntabwo yari umukozi w'Ababiligi ahubwo yakoreraga Loni none se gihe kuri iyo ngingo ya mbere icyo cyaha Luc Marechal ntabwo kikimufashe tuzabimenya nyine urukiko nakuru urubanza ni gucibwa ayo ni amagambo ya avoka we n'amagambo y'avoka we kandi wa wundi nakubwiye avoka w'umusirikari we yaberekanye neza cyane urupapuro ku rundi asoma uko byagenze avuga ati mu gisirikari ntabwo yari gukora iki kandi yahawe instruction nk'icyo turangirijeho mu kanya tuvuga tuti bagiye muri operation Silverback ku kibuga cy'indege baba bahajya ari ababiligi kuko n'ubundi batigeze bata nationalité y'Ububiligi bari baje ari ababiligi ariko bakorera Loni baba bahajya boherejwe n'igihugu cyabo kugira ngo bafashe abandi gucyura ababiligi n'abandi banyamahanga cyane cyane abanyaburaya ni kimwe cyane ko Dallaire yabyemeye yavuga ati nibahave bajye gufasha abandi ku kibuga cy'indege koko ariko ubwo bo biteguraga kujya ku kibuga kugira ngo babashe gutaha ariko mbere yo gutaha babanje gufasha minuware gusekuriza kuzana umutekano uhagije ku kibuga cy'indege kugira ngo hatazagira undi yaba FPR cyangwa yaba FARE wagifata akabuza abazungu kugenda aho ngaho habaye navuga ko nkurikije ukuntu yabisobanuye abacamanza batiyije nkana babyumva icyo kirego kikava kuri Luc Marechal kuko biva ku Bubiligi noneho bikajya bakabyubaka bikaza kugwa kuri Luc Marechal kuko baravuga bati niwe watanze itegeko bwa nyuma ntakundi byagenda yabibwiwe na chef d'état-major w'Ububiligi nawe wari yabibwiwe na guverinoma y'Ububiligi yo gucyura ababiligi bari mu Rwanda Luc Marechal abanza kubiganiraho na Dallaire ati nta kundi wabigenza none se niba igihugu cyawe cyatanze contingent belge kivuze kigiye contingent nizemo nubwo cyagombye kubanza kubivuga New York abadiplomate akaba ari bo babyemera nk'uko byagenze bajyamo ariko nta kundi we wabigenza abakurikiza amategeko nyine ikindi cyantangaje ni ukubona muri ibyo byose urwo rubanza ruba bakavuga Dallaire bamuvuze niyo muntu wavuzwe kenshi cyane Dallaire yaravuzwe cyane ibyo yavuganaga na Colonel Marshal ibyo yavuganaga na Bobo n'ibindi byose n'ibyo yavuganaga na Kagame na Kagame bakavuga bati yatanze ubuhamya ko Kagame we n'abo bantu atashaka ko bakomeza kurindwa kuko wabonaga asa naho bagarutse kuri cya kintu cyo kuvuga ko Kagame yatanze abishwe muri icyo gihe b'abatutsi ko yabatanze igitambo barabivuze rwose ku buryo bumvikana kandi babivuga bahereye ku nyandiko za Dallaire General Dallaire wayoboraga minuware avuga uko Kagame yabimusobanuriye ko abo bantu ntacyo bamubwiye ko icyo ashaka ari ugufata ubutegetsi ko niba bagomba kuba ibitambo iyo phrase bayisubiyemo nanjye Kagame avuga ati abo batutsi bari kwicwa izo mpunzi zahungiye aho ngaho niba zigomba kuba ibitambo kugira ngo dufate ubutegetsi bizaba ibitambo nyine nta kundi twabigenza icyo kintu bagisubiyemo rwose kenshi ntabwo twajyana ruriya rukiko mu bya politike ariko ababuranaga bo babiri hagati yabo barabivuze basobanura ko n'ibyo abantu bakeka ko ngo babiri bashobora kuguma ku Kicukiro bitari gushoboka kuko FPR yari yabahaye iminsi ibaze kugira ngo babe batashye iwabo FPR ivuga iti nimutinda gato tuzabarasa natwe urumva hari ikindi nanone yego ya kuvuga ibyerekeye prescription ibyerekeye igihe cyarenze
ntabwo twabigarukaho kuko harimo za detayi nyinshi cyane zishobora gutsindana. Ntawavuga ngo kuri iyo ngingo ngo abavoka ba Colonel Marshal bazatsindwa cyangwa bazatsindwa, kuko niba ikirego cya jenoside nako icyaha cya jenoside ari icyaha kitagira prescription, ku bwanjye nkeka ko n'uyu munsi umuntu wiciwe muri jenoside ashobora kujya kurega aho agomba kuregera. twari tukiri ku byabaye ejo, ku byo umwavoka wa Luc Marechal genewe numvise avuga ko n'ubundi ko na Luc Marechal n'ingabo ze batari bafite ububasha bwo kuba bagira icyo bakora, ko ngo nta ni bushobozi bari basigaranye. Aho narahumvise ariko ngewe mbawe ntabwo nari kwivuga, ntabwo ari rwo rubanza rwariho, cyane ko byavuzwe n'umuavoka wa mbere utari umusirikare. Ngira ngo warabibonye ko atangiye kuvuga kuri izo ngingo ubonaga atameze neza, kuko ni ikibazo bari bamubajije noneho kiramurangaza gituma ajya mu bintu operationnel kandi bitari ngombwa kuvuga ngo nta bushobozi bari bafite. Yabyerekana ate? None se ko igihe bari bagihari interahamwe zitatinyitse kubica n'iki? Izo ngufu zindi bari kuba babuze nyuma, ubwo bushobozi bari kubura nyuma ni ubuhe? aho ngaho numva ataragomba kuvugisha, ahubwo ingingo yari yavuze mbere ashobora kuba yararyamiye gato. Ntabwo ari ubushobozi cyangwa kudashobora. Bariya abantu bicaga abandi, ubwo nanjye mbaye nkawe ndarengereye gato, urusasu rumwe burya rwaye yaboneka uburyo bwo kurasamwo mu bicanyi wenda byari guhagarara. Abanyarwanda ni abantu batinya amasasu kandi bakurikiza amategeko yo babisabwe. Ntitubitindeho kuko byazana byinshi. Ngewe nkeka ko y'Ababiligi na minuwari ishaka ikavuga iti amategeko ya New York avuga ko tutagomba kwivanga mu birebana n'Abanyarwanda cyangwa n'abenegihugu, reka tuyirengeho duhangane n'abicanyi. Byashobora guhagarara rwose muri Kigali. Muri Kigali byashobora guhagarara. Mu byo bavuze ejo bavuze ko bari abasirikare abanyine b'Ababiligi ko bari mu butumwa bw'amahoro, ko ngo batari bemerewe kuba bakoresha ingufu za gisirikare. Nibyo nyine bivuze ko kwitwaza ibyo nibyo koko ukurikije amategeko. Minuwari mu Rwanda yari hari hakurikijwe chapitre ya 6 mu byerekeye kubungabunga amahoro. Abasirikare ba Loni boherezwamo. Chapitre ya 6 ni ukuvuga ko kubahiriza amahoro nibyo, ariko ntabwo babaga bafite uburenganzira cyangwa uruhushya rwo kurasana, kuba barasa umwe mu bari bahanganye, baba abasirikare b'u Rwanda cyangwa ab'inkotanyi. Aho wenda ntabyumva neza ni igihe abasivile nk'abariya bisha abandi, simbona igituma minuwari itashobora kubikora. Bitabaye ibyo rero, none se yari yaje gukora iki? Niba muvuga muti twoherezwe mu gihugu, ariko igihe abaturage bazicana ntacyo tuzakora, urumva ko chapitre 6 ubwayo ibikwiye guhindurwa. Mwibuke ko hashize amezi 2 mu kwa 6 haje Turquoise rero yo burya yari ifite ubwo burenganzira, kuko hari irindi teko n'isharte nyine rya chapitre ya 7, chapitre 7. Iyo iha intumwa za Loni za gisirikare igihe uburenganzira bwo kuba zarasa y'imirimo yazo ibangamiwe n'uwo ari we wese. Icyo gituma burya Turquoise mwibuke ko ikihagera inkotanyi zabanje kuvuga ngo zishobora kuyirasa. Umusirikare wayoboraga Turquoise aravuga ati mugerageze murebe ko tutabashwanyabuza. Icyo gihe byarasakuje, amagambo yari yakoresheje wenda yari meza cyane, ariko yashaka kuvuga ati gutegeke wenda muzabufata, ariko mu gihe twe turi muri mission muri ubu butumwa ntabwo mushobora kutubuza gukora akazi katuzanye. Icyo gihe FPR yahise ihagarara, kuko
abasirikare b'abafaransa bohereje n'indege mu kirere kugira ngo berekane ko bafite ubushobozi bwo guhagarika inkotanyi ziramutse zije kubengeranyaho, kubera ko bari bafite uburenganzira bahabwa na chapitre 7. Minuwari rero bariya ba Colonel Marshal na Badareri bo ntabwo bari bafite ubwo bushobozi, nta bushobozi bari bafite. Icyo nacyo ni ikibazo wenda cyakomeje kudakirwa nyuma, ariko nk'abanyamerika muri icyo gihe abanyamerika ntabwo bifuzaga ko hari ikiri gihinduka, cyane cyane ko bari banze nuko umubare w'abasirikari ba Minuwari wongerwa n'ababirigi imbere nubwo babyifuje, ariko icyo gihe bahise bavuga bati nta bongera ubwo natwe turatashye. aho ngaho sinzi niba humvikanye neza, ariko icyabiteye nuko bagenderaga kuri chapitre ya 6 terme zo muri Loni, chapitre 6 itabaho uburenganzira ko kuba barasa inkozi z'ibibi. nk'ubwo se mu rubanza rw'ejo bagiye bagaruka koko kuri ku byo Dallaire yavuganye nabo bose, bagaruka no ku byo Perezida Kagame icyo gihe yari wayoboye ingabo zarwanaga za FPR. Umubare gwako numva nta leta y'u Rwanda irimo cyangwa Kagame. Nuko abareze ari byo bashaka, leta y'u Rwanda se barega uravuga iyi leta y'ubu ngubu, leta y'ubu ngubu kuko ari ifite abareze ntabwo bashatse kwirega, kuko mu by'ukuri ku Kicukiro mbona nta naho hahuriye na leta y'u Rwanda, kuko Minuwari niyo yari hacunze. Ibyo biza kuba armée rwandaise yari hacunze, noneho ikabatererana bakicwa, bari kurega nyine abasirikari bari babarinze. Nabivugiye gendarmerie y'u Rwanda nayo ntabwo iregwa kuri abareze bashaka kurega ahakandika, kandi kuko birumvikana kuko Ububiligi babigizemo uruhare rutari rwiza. Ikibi ni uko icyo nsanga kibi nuko leta y'u Rwanda ishaka kubitwaza ku buryo bwa politike. Byaragaragaye ejo bundi aho urubanza rutangiriye, basanze abantu bakorera leta y'u Rwanda aribo babirimo hirya no hino mu mateka, muri za Twitter, nk'abanyarwanda nk'abarokotse jenoside babashyigikiye. Nanjye mushyigikiye rwose bariya bareze pe, babimenye bashyigikiye, bakoze igikorwa cyiza cyo kwiga. Aho wenda avuga ko bazitondera mu gushaka kuba babeshyira, kandi ndumva batabikora kugeza uyu munsi, babirekera abanyamategeko kuba babeshyira Colonel Marshal ngo ntiyashatse kubafasha. Yarabikoze yewe no mu rubanza byaravuzwe, hari za raporo na za procès verbal zisobanura ukuntu Marshal yarakaye akabwira nabi generali wari Buruse, yavuga ati rwose ibyo bintu ngiye sinemeye ayo mategeko. Noneho bakomeza kubishyiraho igitutu kugeza igihe haviriye, ariko yari yanze avuga ati ntibishobora gutererana aba bantu. Bisobanura rero ko Colonel Luc Marshal ku giti cye na bagenzi be ntabwo bigeze bashaka, bifuza ko abo bantu bicwa, ntabwo bigeze bashaka ko abo bantu bapfa. Impamvu zatumye bagenda nazisobanuye, hari n'izindi bashobora kuba baravuze ejo nibagiwe, ariko akenshi ni impamvu nyine zijyanye n'amategeko yaturukaga i Buruseli n'aya General Dallaire. Kuko ikindi umuntu yavuga rega, ntabwo bariya abasirikari bari bafite ubushobozi nk'ubw'Imana. Bitabaye ibyo, nako bibaye ibyo, umuntu yakwibaza ati ese bagira ubwo bushobozi bwo kuba bahagarika abicanyi aho bava hose, wasobanura ute ko nabo ubwabo ku itariki ya 7 abasirikari babo bishwe? Yumva ntabwo ari ubwitwazo kuvuga ngo ubu abasirikare babo bishwe reka dutererane bari abanyarwanda oya, ariko ndavuga mu ukurikije nyine ingingo za gisirikare, ushatse kuvuga ngo bari bafite ubushobozi bwo kubuza abicanyi n'abagome gukora akazi bakoraga kabi ubwicanyi. Bakwibaza none uti aba bose ko bishwe bari bafite ubushobozi ko Dallaire yamenye ko bari kwicwa, ko nta kintu yigeze akora. Dallaire ahubwo tubivuge no mu rubanza rw'abari barakomando 10 b'Ababiligi bishwe, no mu rubanza rw'ejo rwatangiye ku itariki ya 3, ntabwo ku itariki ya 2 y'ukwa 3 nako ntabwo General Dallaire na Minuwari bari mu baregwa. Aho ngaho hari ihurizo rikomeye cyane, kuko ni uko ufite ubushobozi bwo kwica cyangwa igakiza cyangwa ukica.
bikareka abahonyorwa bagahonyorwa. Ibyo abanyarwanda bagomba kubitekerezaho bakabimenya. N'iyi mirimo dukoramo hanze tukamenya ko ntawe uzadukiza nitwe ubwacu, ntabwo ari Loni ntawe ukiza ibifite inyungu zayo, ibifite ibihugu binini bikoreramo bivuga biti bariya ni bakire cyangwa bariya n'ibicwe twarabibonye. Hari za raporo nyinshi zivuga ndetse ni Kicukiro, raporo zivuga ukuntu abanyarwanda biciwe mu Rwanda, biciwe muri Congo. Izo raporo zose zararyamye. Loni ikiza uwikijije. Ibyo tubimenye tujye tubigarukaho kenshi. Byavuzwe ejo nabwo kuri Ulrich Marshal bavuga ko ngo hari igihe ataragifite ubuyobozi, ataragifite itegeko, igitsure ku basirikare b'Ababiligi ku buryo yibazaga icyo akibikoramo. Ejo ntibyavuzwe cyane ariko ni ibintu nabwo kandi bigaragara. Nubwo yaje ayobora Ababiligi ariko nanone nawe yari afite umukuru ariwe General Dallaire. Ikigaragaza cya mbere gikomeye tukiriwe tugaruka ku bindi byinshi byabaye, ikigaragaza ko nta bushobozi ku basirikare bose n'Ababiligi, ko nta bushobozi yari akibafiteho bwinshi, ni ya ekipe navuze ya Lieutenant Lotin. Iriya ikipe ya Lieutenant Lotin bajya muri parike y'Akagera, bagiye umukuru wabo atabizi, uwabohereje n'ubu umubajije ntiyamukubwira, avuga ati kugeza ubu nanjye sindamenya umuntu waciye inyuma akohereza abantu ntazi ikibajyanye, ukuntu bagarutse n'ukuntu bagiye bakongera kuba bari ahantu hari intambara, ukuntu bavuye muri pariki bakataha bakajya kwa Premier Ministre agataha bakagera bate ati aho hari urujijo rukomeye cyane, ahubwo wenda urubanza igihe rwabashije kuzagera kuri iyo ngingo cyangwa hazaba n'izindi manza zisobanura icyo kibazo. Ni kuki abasirikari b'Ababiligi bari muri minuwari bafite umukuru wabo witwa Colonel Marshal, ninde wababwiye ngo bajye muri pariki baherekeje delegation ya FPR ngo yari igiye kureba uko ishyamba riteye, ibiti birimo, ubwiza bwa pariki, kandi muzi ukuntu icyo gihe mu Rwanda hari hashyushye n'ubundi bisa n'ibyenda guturika. Icyo ni ubundi rujijo ntabwo nabigarukaho cyane kuko nanjye ntabwo bifitiye igisubizo, ariko icyo kintu kiragaragaza ko Colonel Ulrich Marshal kuko ataragifite autorite ya ngombwa ku basirikare be, ko ahubwo Dallaire cyangwa abandi bashobora kuba baramucaga inyuma bakabakoresha ibyo atazi. Hari nanone mu bintu byavuzwe ejo bavuga yuko uriya mwavuka nyine wa Ulrich Marshal n'abandi basirikare babiri avuga ko niyo biba gushobora gukiza ziriya mpunzi zari mu ishuri ryo ku Kicukiro ko nta bushobozi bari bafite. Avuga yuko nk'abasirikare bamwe bo muri minuwari, yavuga ko icyiciro cyabo muri Ghana ngo bahise bigendera bajyana n'intwaro zabo mu Bugande, cyangwa muri Bangladesh nabo ngo bahise bagenda. Avuga yuko ngo icyo gihe abasirikare bari ku Marshal ngo bari basigaranye gusa nk'amakamyo nk'atatu, atesi ibyo bintu wabikoresha kugira ngo ushobore gutabara abantu. Ibyo umusirikare umwe wasobanura ubushobozi bw'amakamyo ngahe cyangwa bw'abasirikare umubare wabo tutwe ntabwo twamenya, ariko biragaragara koko ko aho perezida amaze kwicirwa ubwicanyi butangiye, hari bamwe bari muri minuwari bafashe inzira barigendera batamenyeshije rwose abakuru babo. Bavuga abo muri Ghana barahunze koko, Bangladesh igice kimwe nabo n'abatinya barahunga, aho bari barahungiye sintazi, ariko hari n'abandi b'abagabo muri bo bakoze akazi gakomeye cyane muri kiriya gihe cy'ubwicanyi. Hari abo navuganaga nabo nditare bakomoka muri Bangladesh. Ni ukuvuga ko koko ubushobozi bwa minuwari bwari bwaragabanutse cyane ko mubizi Loni nyine yari yanze kubaha ibikoresho, yari yanze kubongerera
ubushobozi yari yanze kubashyira kuri ya shapitire ya karindwi nababwiye icyo gihe bamwe barabisabaga bavuga bati nimuduhe ubushobozi muduhe uburenganzira bwo kuba twarasa abagome abica abanyarwanda tugira uburenganzira bwo kuba twabahagarika iyo ariko barabyanga ni ukuvuga rero ko minuwari ibyo ari byo byose umuntu yavuga ko ariko byagenze nubwo hari abanyarwanda batari bake bo mu moko yose bahungiye i Remera minuwari irabakiza minuwari yakijije abari bishe muri hoteli Meridien bamwe irahabakura mu kwijisho irajyana ku indege zirabahungisha hari abonzi rwose na premier ministre Twagiramungu Faustin après tout minuwari niyo yamukijije hari n'abandi benshi tuzi yafite umuvandimwe wakijwe na minuwari hari abandi bari barahungiye i Remera nabo minuwari yakijije bashyira mu maboko ya FPR bawujyana ku bindi no kuvuga ko mu by'ukuri hari abo yakijije kandi nabo bo ku Kicukiro iyo babiri batava koko ndumva interahamwe zitari zifite ingufu cyangwa ubwihere buhagije bwo kugira ngo zijye kwica abari bahahungiye. Mu byo numvise bivugwa ejo bagarutse no kuri iriya filime nayo ngo yabaye nk'ishyirwa nyine mu bigaragaza uruhare rw'Ababiligi na Luc Machar. Iriya filime yitwa Shooting Dogs, ariko avoka wa Luc Machar we yavugaga ko iriya filime idakwiye kugenderwaho kuko ngo byyagaragaye ko mu minota mike bamaze kuhavana abajandarume bahageze basanze ngo nta bantu bakiri aho ngaho kuri Eto. Akavuga yuko hatavugwa gusa amasakire yo muri Eto ko ngo ahubwo abantu baranyanyagiye bagiye bicirwa hirya no hino. Avuga yuko bene ariya amafilime yagiye akorwa nyuma y'ibintu byabaye ko atagombye kuba igihamya cyangwa se témoignage y'igihamya y'ibyabereye aho ngaho ku Kicukiro, ku buryo iriya filime rwose yabaye nk'uyitayishyira mu byagira icyo bimara. Ibyo ni byo gufata filime nk'iriya ugashaka kuyigira ingingo mu rubanza ntabwo bikwiye, ntabwo ari documentaire yafashwe icyo gihe ngo abantu bayemere koko bati dore byagenze. Biriya ni ibintu nyine baba bagira ngo babone impamvu, ariko nta nubwo ari ngombwa guca mu mafilime nkariya kuko ibyabaye birahagije kugira ngo bivugwe byemerwe uko byagenze batagombye gushakisha filime. Kandi koko abavandimwe bacu barishwe hapfa umunsi umwe kwica abantu 2,000 ni ikintu gikomeye cyane abanyarwanda bagomba kumenya. Ngewe nongere mbwire Madamu Nkurunziza n'umuryango we n'abandi bose bafite ababo bahiciwe, ndabwire ko nifatanyije nabo kandi ko ndashimira kuba baratangije ruriya rubanza, ariko nanone nkabasaba ko hatagira abazungu babashuka ngo urwo rubanza barugire politike kuko nabyo birashoboka. Ntibakemere ko leta y'u Rwanda y'ubu nayo ifite uruhare mu bwicanyi bwabaye mu Rwanda yitwaza ruriya rubanza ikaba yayobya urukiko, ikaba yabagira ibikoresho by'uko ndetse yagera ku nshingano zayo zitagize aho zihurira n'inyungu z'abanyarwanda muri rusange. Murakoze, ndabashimiye Bwana Ndagijimana. Murakoze namwe mwisi, kandi cyane ndagushimiye cyane kuba ejo twahuye umwahita n'undahita, ariko kuba waravuze uti reka dusobanure ibyo twabonye n'ibyo twumvise byafasha benshi kubyumva. Ntabwo nandikaga sifataga mu mutwe byose, byari biri kwinjira n'uburyo bwo kubifata mu majwi, ariko ndumva ibyasigaye ni bike kandi ntabwo ari raporo twagomba gutanga no kujya gusoma abanyarwanda bumve impamvu za ruriya rubanza, inyungu bazifiteho n'ibishobora kuzakurikira nyuma yabyo.
murakoze cyane. Murakoze. Ubwo numvise ko murangije musaba abanyarwanda ababishoboye ko kuri iriya tariki bavuze urubanza ruzongera gusubukurwa ku wa 4 tariki ya 15 ko ababishoboye bajya kumva kuko bihavugirwamo ahantu hanyuze icyuho kubicanyi b'ingeri zose kugira ngo abanyarwanda bapfe kariya kageni. Nkagira ngo rero iki gihe abumva bagomba kujyayo bamenye ko ari ukuzinduka ni ukurara umuntu akarabye niko nabyita kuko hari amayira menshi umuntu anyuramo, hari kubanza gusakwa kubera ibibazo bya terorisme n'umutekano. Ni ukwizindura rero ku buryo abashaka kujyayo saa 3 bazaba bariyo, ndetse ahubwo binashobotse na mbere yaho. Niko nabibonye.